Generali nubwa mbere mugabweho igitero kuvaho mwaje mu butumwa bwo kugarura amahoro byaba byabatunguye n'ibyarutunguye kuko hari abanyangeso mbi nk'aba wazarendo nk'aba mayimayi bagira bakidobya muri byo bice yego kandi abantu nta mategeko bakurikiza sankaho abakongo batanezerewe kuba muri kira gihugu ntabwo twifuza kuba muri Kongo ntabwo tubirwaye rwose bagiye kubafasha niba ari bije ibyo bitazi icyo bishaka batubeho umuntu wese utwitirira ibintu bidafite umutwe n'amaguru mwita ikijijwe Kongo nibo bapfa Kongo nibo bateswa babuzijijwe amahoro hirya no hino aho turi turabafashije barangize rero ngo twagiye kubatera hanyuma si twabateye twakabaye turi hariya ubwo twateraga muri kintu kiye mu 2026 ntibaza aho twagarukiye nasi ubu ngubu tuyongeye n'ingufu Uganda hiteye ubuhamya buba burebeka muramwimbiye rero uwo mugabo ni umuvugizi wa UPDF amagambo yuzuye makanyaro amagambo urebye simbizi uburyo iyo wise umuntu ikijibwe ugatekereza kwikiha abakongo ngo ni ibijibwe ngo batazi ibyo bashaka hagati aho ngaho bigaragara ko kandi wazalendo babibonera bafasha M23 kibaza uti abantu bazibwira ko bazi ubwenge kurusha abandi kugeza ryari RDF na UPDF nje ni bimwe ariko iyo numvise ibintu nk'ibi ngibi mbere yo kurakarira uyu mugabo niba ari Felix Kolaije nje nitangira umujinya ne ariko Tshisekedi yatekerezaga iki yego birumvikana hari abavuga bati Tshisekedi nta yindi shwa yari afite ibi byaro kugira ngo atinze abanze yubaka igisirikare icyo ndabyumva reka noneho turebe nubwo benshi tubona akomeje gutinda arazatangira noneho kwerekana ko toreko nawe yivugira ko ngo bamaze kubaka igisirikare ku buryo bishimishije yifuzaga nako nibyo nge mvuga nti rero uyu mugabo umuvugizi wa UPDF aho yirarira ngo ngo Uganda iteye n'iki ngo ntibibuka aho bageze ubwo yatwibukizaga izo za kisangani n'iki byose barwaniye na RDF aka gasuzuguro ariko jewe nta hari mu makuru nkuko muri bo byumve ku ijwi rya Amerika ejo ni umunsi babigarutseho mu gitondo aho bavugaga abaturage aho bavugaga nyine abaturage nako abasirikare babiri ba Uganda baguye muri ambiscade ubwo bavaga bunaga nabagiye rucuru nge ndemeranya n'abantu benshi batemeye ibyo yaba n'uyu mugabo wihaye kuvuga ngo arakeka ko ari wazalendo aba basi iyi ambiscade ntago yakozwe na wazalendo ambiscade yakozwe na RDF M23 kuko ibirazwi hari ahantu babarasiye ahantu babategeye n'ahantu hakontrolwa na RDF M23 ibire turabizi ko RDF M23 Kagame niyo mayeri niko bakora abatekinisiye babo muri yakwaro kugira ngo barebe uburyo Uganda yarakara ugasanga nyine Uganda titiye igiye gutera abawazalendo oya aha Kongo abakongomani Tshisekedi n'abakongomani bagomba kuba maso nagomba gucana ku maso ibi bintu bakabyamagana ibi bintu bakabivuga kuba wazalendo baravuze bati duhaye ingabo za EAC amasaha 48 amasaha 48 akarangira
RDF M23 bagahita baprofita kugira ngo bakore iya ambuscade bigaragare byumvikane bise nk'aho bigiye ku mutwe wa M23 nako wa Zalendo ahariko baribeshya imikorere yabo ko bakora irazwi wa Zalendo bo abantu bashaka kwirukana ako kanya ni RDF M23. Akenshi imyigaragambyo ibaye hariya haba harimo abatekinisiye ba Kagame ba RDF M23 muribuka b'abaturage biciye mu myigaragambyo kuri Goma. Nabonye ejo hari n'itangazo rivuga ngo nanone ngo hari imyigaragambyo yindi. Imyigaragambyo muri Kongo rwose barareka abaturage bakigaragambya, ariko abakongomani bagomba kumenya ko iyo myigaragambyo yose ibereye kuri Goma iba yuzuyemo abademaye ba Kagame. Nk'uko twabibabwiye, ubu Goma barangije kuyicengera neza neza neza. Ikibazo Kagame yagize ni uko gutera Goma ni nko gushoza intambara ako kanya, Rwanda Kongo. Ibyo kuvuga ngo RDF M23 bikavaho ni ukuvuga ngo Rwanda na Kongo, kuvuga ngo za sukoi Tshisekedi nawe yazohereza i Kigali, aho benshi bavuga ko Kagame ko basigaye ahindura indaki nta kiba muri Village Urugwiro ageramo gatoya kabagiye hari ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngarutse rero kuri uyu mugabo, amagambo yavuze ari makanyaro, agomba kutarangaza abantu bose twifuza impinduka muri kariya karere, yaba Kagame yaba Museveni. Aba bantu bagomba kugenda, aba bantu ni ibikoresho bya bampatse ibihugu. Museveni na Kagame nta mahoro azaba muri kariya karere bagihari, yaba Tshisekedi muri Kongo na Kongo, yaba General Neva n'u Burundi mu Burundi. Ibyo bakora byose, ibyo bateganya byose babikore babiteganye, bavuga ko yaba Kagame yaba Museveni ari ikibazo mu karere. Kagame we bagombye kuba bavuga bati barateguye, ari ukuvuga bati dushatse kubishyira mu bikorwa ntibyatinda, bahita bagera Kigali. Kuko Kagame umunsi intambara izagera ku butaka bw'u Rwanda sinzi ko azamara na kabiri, kubera impamvu nyinshi harimo izi ngizi agiye kumarisha abana benshi. Biravugwa ko ziriya ntambara za Masisi cyane cyane iriya ya mirwano yabaye muri weekend ishize za vendredi samedi, hari hafuye abana barenga hafi nk'ibihumbi bibiri. Muribuka aho bavuze ko Wazalendo yafashe niba ari Kichanga, sinzi ahantu yafashe. None imaze kuhafata nyuma y'umunsi harongera haba imirwano ikomeye. RDF M23 abantu bakeka ko yashatse kugaruka kuhafata, ariko amakuru ni uko harimo umusirikare mukuru wa RDF M23 bahiciye. Noneho biba ngombwa ko RDF M23 bayoherereza indi ramforo y'abantu benshi. Imirwano rero yabaye bagarutse bashaka kugira ngo batware umurambo w'uwo musirikare mukuru. Urumva rero niba hapfuye umusirikare mukuru ni ukuvuga ngo hagombe haba hapfuye nk'abantu igihumbi. Kandi uko Kagame akomeza kohereza abana bashyashya niko bakomeje kugwayo bapfira umuntu aho gupfira igihugu. Iyo rero ni kuvuga nti ibi byo kuvuga ngo Wazalendo ngo ba Kozambiska, iyi ni RDF M23, ahubwo abakongomani na Tshisekedi na Wazalendo bacane ku maso bamenye ngo aba barimo nta mutekinisiye, nta batekinisiye ba demaye ya Kagame. Kuko nibareba nabi
bazabinjira na huko abateknisiye ba Kagame na FPR binjiranye interahamwe. Noneho ibikorwa bimwe bibi byinshi ugasanga bikozwe nabo bateknisiye ba Kagame. Murabiza abateknisiye b'i Kigali bagiraga gutya bagahitana abantu bizwi neza ko baragenda bakitarura bakavuga bati dore Habyarimana yishe Gatabazi kandi Gatabazi yishwe n'abateknisiye ba Demaya Kagame. Bamara kumwica bagahita bagenda bagatega bucyana bakamwica. Ubwo harimo abateknisiye ba Kagame bati kwari uguhorera Gatabazi, ariko muri rusange ari kugira ngo bashyushye imitwe y'abantu bateranye abantu bo mu majyaruguru no mu majyepfo banduze isura ya Habyarimana. Ibyabaye mwarabibonye. Aha rero niho mvuga nti abakongomani rero nabo wazalendo Tshisekedi bitonde, irumvikana njyewe iyo ndebye wazalendo kubashyigikira ni ngombwa, ariko uribaza uti se Tshisekedi na leta ye baba bafite uburyo bateganya bwo kuzahita babakontrola ku buryo wazalendo batahindukamo ikindi kintu gishobora no gukoreshwa n'abandi bantu. Uretse ko biraruhije kubera ko wazalendo ni abaturage badashaka ko hari umuntu uzana zira ntambara iwabo. Miliyoni hafi 12 zapfuye ni nyinshi cyane. Wa mugani wa Patrick Muyaya kumva ba Kagame bavuga genocide yakorewe mu Rwanda birababaje abantu bafumeniye 1800. Patrick Muyaya akabibutsa atari kumwe muvuga wisamire atari ko mwebwe mumaze kwica abarenze miliyoni 12 hano muri Congo. Urumva nibira nari ntandukiriye gatoya kugira ngo wende umuntu asobanure kuko biba bijyanye ya magambo y'uyu mugabo General Felix Kulaige ari mu bwirasi ukabije cyane yita abakongomani ibijibwe. Ni ibintu bibabaje, ariko nanone ni ibintu buri muntu wese agomba kuzirikana no kumenya aho bituruka kuko niba ari umuvugizi wa UPDF hejuru ari Museveni bwabira bwarasi bwabo wa mugani, hari igihe uhita utekereza ibyo bavuga ngo bya mpire hima bari kubavuga ko bisa nk'ibyabapfuye ntabwo yababeshye. Reka rero nsoreze hano mbashyiriraho ako gace ko ku ijwi rya Amerika bavugaga ayo makuru ya ambisikade n'amagambo yuzuye ubwirasi y'uyu mu General Felix Kulaige. Igisirikare cya Uganda kiravuga ko abasirikare bacyo babiri bari mu butumwa bwo kurinda amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu nshingano z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba bakomerekeye kuri wa mbere mu gitero cy'abagabweho n'umutwe utaramenyekana bari mu modoka bava i Bunagana berekeza i Rucuru. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika muri Uganda yavuganye n'umuvugizi w'igisirikare cya Uganda General Felix Kulaije. Barashwe bari mu muhanda ngeri kumvoyi ijyana iby'abasirikare bacu bakoresha yavaga Bunagana isubira nyine aho ingabo zacu ziri, hari ababarashe amasasu afata abasirikare babiri. Abo basirikare yafashe se bapfuye cyangwa bakomeretse gusa? Bakomeretse, amasasu aracyari mu mutwe, tubohereje igisoro kugira ngo bafashwe birenzeho. Generali, ni ubwa mbere mugabweho igitero kuva aho mwaja mu butumwa bwo kugarura amahoro, byaba byabatunguye? Ntibyadutunguye kuko hari abanyangeso mbi nk'aba wazarendo nk'aba mayimayi bagira bakidobya muri ibyo bice. Yego. Kandi abantu nta mategeko bakurikiza. Hanyuma se ubwo bagabweho igitero abasirikare ba Uganda bo ntabwo birwanyeho? Birwanyeho nyine, aturumbuka abantu nka batanu batandatu mu rutoke barirukanka barengera ku musozi. Bivuze ko bo batarashweho nta tuzi niba ari ibisasu byabafashe. Hari ubwo nyine bishobora kugira ingaruka ku butumwa bwanyu hariya murimo? Ariko
ariko twagiye tubyiteguye uvuga ngo ni ikintu cyatungura turabizi ko aho turi hari intambara kandi hari ubutungu butari ubwumvikane fatanye na ceasefire hanyuma ubwo hagize haramutse hagira ibindi bitero bagabwaho nyine niyo mitwe itandukanye muraza kugenza gute mwafata umwanzuro wo kuva yo hari umwanzuro wo kuvayo ntabwo ari wo uturi hafi baduteye nyine tunukurwanaho kandi bazabireba ko icyo bakoze ari amakosa muri madanyu se mwemerewe kugira ngo namwe murase abantu nyangwa abasirikare twemerewe kurwana kurwanaho kandi zageze ibitego nahoze nkurikira ku mbuga nkoranyambaga zirimo abakongomani benshi haba muri Congo haba na hano muri Uganda bamwe bavuga ko ngo Uganda yagiye yo gutera igihugu cyabo ngo kwari byiza kuba babateye ndetse bisa nkaho abakongo batanezerewe kuba muri kira gihugu ntabwo twifuza kuba muri Congo ntabwo tubirwaye rwose bagiye kubafasha niba ari bijibwe bitazi icyo bishaka batubeho umuntu wese utwitirira ibintu bidafite umutwe n'amaguru mwita ikijibwe kongo nibo bapfa kongo nibo bateshwa babuzijijwe amahoro hirya no hino aho turi turabafashije barangije rero ngo twagiye kubatera hanyuma si twabateye twakabaye turi hariya ubwo twateraga muri kintu kiye 1986 ntibaza aho twagarukiye nasi ubungubu tuyongeye n'ingufu Uganda hiteye ubuhamya bubabureka bagiye kurinda umutekano hasi ya ibendera rya East African Community niba rero abakongomani batemeranya na president wabo ibyo ni ibyabo kuko abakongomani benshi bavuga ngo yuko muri hariya gushyigikira umutwe wa M23 ngo mu bikoresho ngo mugakorana nawo ngo mukabana nawo ibyo byose barahamya nitubashyigikira intambara izahinduka kandi icyo cyo dushaka ko twashaka umutekano ku baturanye kuko mu mutekano abanyayugane bwo bacuruza abicara kuri primus na b bagatangira kuvuga imuhazi zidafite umutwe n'amaguru abo rwose ndabasuzuguye General Felix Kulayije umuvugizi w'igisirikare cya Uganda avugana na Ignatius Bahizi